Hello people, my guys. Yeah, hano hari akandi ka business nabonye kari for free, nako kari gutanga amafaranga. Noneho nta kintu ko ushora ni ugucreating account gusa. Bajya kuri link ndashyira muri description ya YouTube, ahita uza ukanda handitse start quiz, urakanda kuri start quiz tugiye gufungura account. Ibyo bafungura account bahita baguha ibibazo bitatu, baraguha ibibazo bitatu. Ukimara gukora ibibazo bitatu bahita baguha kora ukozemo icyo ukoze icyo ari cyose, ngo congratulation ubonye amadolari 10. Kano ka business ukimara kugatinga bahita baguha amadolari 10. Ubwo dukora account, turacyari gukora account. Urabona menyasyo mail nayo tuyishyiremo mail, wese urashyiramo iyawe na username urashyiramo iyawe. Noneho de ukimara gushyiramo email urahita ujya kuri password, uhite ushyiramo password. Ukimara gushyiramo password hasi nanone urongera ushyiramo password umaze gushyiramo hejuru, password umaze gushyiramo hejuru, then ukore sign up. Ukimara gukora sign up ukuvuga ngo wibuke ko badutubwiye congratulation y'amafaranga y'amadolari 10. Amadolari 10 twamaze kuyabona kuri account yacu tumaze gukora. Urabona bahita bakugeza ahantu mbere ngayo amadolari 10. Bahita bakumenyesha umuntu amaze kubikuza, baramukwereka abantu bari kwikuza amasegonda 5-10 barabakwereka. Ngo business gutya ikoze, dore n'indi amaze kubikuza amadolari 582. Iyo nawe niyo amaze kubikuza dufite amadolari 10. Noneho ikindi kintu nzabereka uburyo noneho weho wayongera. Kwayongera nta kundi, ni ibibazo ukora. Telefone nzatwigishaho, nzatubabwiraho. Tugomba gukora na subscribe tukajya tubana umunsi ku munsi. Ciao ciao.